turirukanse tugiye mu muryango wa Otan, umuryango wa Otan kugeza uyu munsi urimo urashinja ibihugu bibiri ubufaransa ndetse n'ubudage kuba ari byo byagiye bikomeza kwanga yuko Ukraine yinjira mu muryango wa Otan. N'uyu munsi nibwo batumeneye ibanga batubwira yuko ari ibihugu bibiri ari byo byakomeje kugenda byanga yuko Ukraine yinjira mu muryango wa Otan. Na mbere intambara itaratangira bakomeje kuba Ukraine ikomeza kuba ibibutsa kuko yari yarabisabye, ariko Ubudage ndetse n'Ubufaransa rwose babakarabiye mu ntoki. Ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda PaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Mizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse tukaba tugiye kubana muri aya makuru. Uwiteka komeza bampera umugisha, nanjye ndahari gatanu kuri gatanu ngo dukomeze tubane muri aya makuru atari hivumbi. Reka twihute cyane tugerageze dusharinga aya makuru. Nitumara gusharinga aya makuru turaba dukoza akazi kanini cyane kandi Imana rwose izaguha ijuru bitewe n'uko uzaba waramfashije muri kano kazi tugenda dukora umunsi ku wundi. Reka tugerageze noneho ubu turiba twamaze kubikora gye nirukanke mbajyane mu mako. Turirukanse tugiye mu muryango wa Otan, umuryango wa Otan kugeza uyu munsi urimo urashinja ibihugu bibiri ubufaransa ndetse n'ubudage kuba ari byo byagiye bikomeza kwanga yuko Ukraine yinjira mu muryango wa Otan. N'uyu munsi nibwo batumeneye ibanga batubwira yuko ari ibihugu bibiri ari byo byakomeje kugenda byanga yuko Ukraine yinjira mu muryango wa Otan. Na mbere intambara itaratangira bakomeje kuba Ukraine ikomeza kuba ibibutsa kuko yari yarabisabye, ariko Ubudage ndetse n'Ubufaransa rwose babakarabiye mu ntoki baravuga bati two tugabanye uburyarya. Yari inama yari yabereye Brussels mu Bubiligi, noneho baravuga bati nimureke tunenge ndetse tunavuge na bimwe by'abamemba bacu baba bagenda basa naho batunaniza gukora akazi neza, rimwe na rimwe bakagenda basa n'abadashaka yuko hari igihugu cyakwinjira mu muryango wa Otan. Yakomeje bavuga yuko Ukraine kubitari ahise iza mu muryango wa Otan igihe yabisabiye yuko ari Ubufaransa ndetse n'Ubudage umuceri bamumeneye muri iyi nama, ndetse babashinja yuko bababaza impamvu ki bakomeje kugenda banga yuko Ukraine yinjira muri uyu muryango. Bose batangira kurebana nk'umunyamirari umiripera, neza neza babuze ikintu bavuga ku buryo wareba ukabona babuze n'ikintu barenzaho, bitewe n'uko ubungubu muri iyi nama hariho gusasa inzobe, buri muntu wese agenda avuga icyo yumva ndetse akagenda avuga ibyo umuryango wa Otan utarageraho n'ibihugu bimwe byagiye bisaba kugira ngo byinjire muri uyu muryango wa Otan. Harimo n'ibindi bihugu bigenda bisaba kwinjira mu muryango wa Otan, ariko rimwe na rimwe ugasanga hari ibihugu bindi bigenda bibananiza kwinjira. Ibingibi babivuzeho ndetse batanga urugero kuri Suwede. Bamaze gutanga urugero kuri Suwede bahita bavuga ngo nk'ubu ngubu Suwede yasabye kwinjira mu muryango wa Otan, nk'ubigize nk'ibyago ni urugero, hakagira nk'igihugu kiyitera kandi twakabaye tuyifasha nk'igihugu cy'inshuti cyanadusabye yuko tucyakira, kugeza ubu kikaba kiri kuri waiting. Ati ibi bintu mureke tugerageze turebe ukuntu twabikosora. Ibintu by'abategetsi gusaba kuza mu muryango wa Otan tugatangira gutinda kubakira. Ikindi cya kabiri ugasanga hariho ibihugu bifitanye ikibazo n'icyo kindi, none ugasanga cyo kirimo kirakibera inzitizi yo guhita twaza mu muryango wa Otan. Nibwo bakomeje bakomoza baravuga bati umuryango wa Otan kugira ngo ukomere nuko tugomba kuba byibuze twanageza n'ibihugu 50 byose biri mu muryango wa Otan, nibwo dushobora kuba duhagaze neza
mashya ku isi. Ikindi cya kabiri nta n'uwaba aduhangara, ariko kugeza ubu ngubu ubwo ujya kumva Umurusiya yaravuze ati jyewe nahangara Otan, nuko bazi imbaraga zacu aho zigarukiye, ariko turamutse tubaye ibihugu byinshi nk'uko tubyifuza, dukeka byanze bikunze nta watuvogera isi twayiyoboza icyuma. Kugeza ubu Ubudage nibwo bwagerageje kugenda butuma Ukraine itinjira mu muryango wa Otan nk'uko yari yabisabye. Umuceri barawumennye, Ubudage n'Ubufaransa bahita babura ikintu barenzaho, ngira ngo baravuga batarika aba bagabo bagira urugambo bitewe n'uko bahoraga baryarya Ukraine ariko Ukraine itabizi neza yuko Umufaransa n'Umudage aribo bakomeza kuyinaniza kwinjira muri uyu muryango wa Otan. Ngayo nguko ngira ngo ayinaye ntiwari uyazi, narababwiye nti twebwe tugera mu nda y'isi tukaba tuvanye icyitwa makuru tukayazana tugahita tuyakubita abataramu vuba na bwangu, kubera ko baba bakeneye kugira ngo bamenye amakuru ari kuvugwa ku isi, natwe tugakora ibishoboka byose tukayabazanira. Noneho tugerageze twihute, andika iyi nomero ushobora kuba urwaye wirirwa wumva amakuru yacu ariko ufite ikibazo uvuga uti wazandangira umuganga akamfasha noneho nkazabasha gukira. Ngaho gerageza fata bike vuba na bwangu wandike iyi nomero Prince 257 288 56 56. Iyo nomero uyandike uzavugisha uwo mugabo ni umuganga wa Kinyarwanda wa gakondo, ariko kandi uvura ntibakurikire. Nta kintu gikunda kumunanira, ibintu byose hafi ya byose ibyo umubwiye hari igihe aba afite imiti yabyo. Babagabo mujya kwegera abakobwa ugasanga muranuka ibikara, mugende mumuhamagare abaho umuti kugira ngo mujye mucara mu bantu mutarimo kunuka ibintu by'ibikarakara mba numva biba binuka mu bantu. Ibyo ngibyo rero birakira. Nawe umukobwa uraho ngaho wirirwa uhora mu mihango utajya uyikira, mwandikire arakuha umuti kandi rwose ndabizi ko ugomba gukira kugira ngo usubire kuri fresheri yuzuye. Reka dusubire mu kanya Uwiteka aguhezagire. Reka rero twihuse cyane tudatinze twongere tugaruke kuri izi breaking news, ni amakuru mashya cyane agaruka ku ruzinduko.